Alo? Alo. Shaga kwe, wumvise inkuba ikubise? Ahubwo nari ngize ngo irakwanuye. Ndanitse. Ese wa muganira uranitse sha? Sorry nyine, nanjye menya nari mpubutse. Urahubutse nyine, ubundi se wajya uvuga amagambo abaza? None se ubwo mbere yo kuvuga njye mbanza nyabare? Cyane. None se ubwo nzajya nyabara ntarayavuga? Umva aho ubera ikimana. Ariko nawe aho ntago wayabaze, dore utangiye kuntuka. None se ndagututse ko mvuze ibiri byo? Ushatse kuvuga ko ndi ikimara? Umva kandi, nyuma yo kuvuga utabara amagambo, unumva nabi. Ariko numvishe nabi gute? Ntuvuze ko ndi ikimara? Ariko gakwe, waje nkajya kukugurira agafanta. Sha, winjijisha, mbwira ukuntu nyise ikimara. Nyamara waza nkagutama agacupa kamwe. Aha, aho birumvikana, ndaza. Ahubwo se urangurira kamwe? Oya, nta mugabo ugura icupa rimwe. Wowe se uri umugabo? Nanjye nyine ndaza gutera ikirenge mu cy'abagabo. Ahubwo. Banguka rero. Ahubwo nyabu, iyi mvura se ndayicaye ko mbona igiye kugwara? Atu, iyi mvura nayo ndayihaza. Hari iyo unywa se? Alo? Alo. Gakwe, umeze ute se? Ni sawa. Ese kutambwiye niba wageze mu rugo? Harya uzi ko byanciyeho? Bijyahe? Ibikize? Ibyo uvuze byaguciyeho. Apu, ese ntabwo ucyumva sirenge? Ubwo se wari ushatse kuvuga iki? Nyine byandenzeho tu. Ese byajyaga he? Apu, ibikize? Ibyo byakurengaga. Ariko chérie, wajya ugabanya ubuturage koko. Sawa, ubwo wowe uri mudugudu? Chérie, mu rugo nagezeyo. Wise uhagera ko wihuse, ariko wafashe akamoto? Reka reka, natashye n'ikinyabiziga cyanjye bwite. Waguze imodoka se? Hari ikindi se? Si aya maguru yanjye. Aha gakwege, nawe ubwo se waba wagiye n'amaguru ukaba ugezeyo? Cyane erega, uri kumwe na Mwuka Wera nta cyakwanga. Cyakora none se chérie? Karame chéri wanjye Kevine. Hano mu rugo rero twagize ikibazo. Chérie, Rudoviko se yagarutse kugutesha umutwe? Ubundi se buriya ababona wakunda ruriya rukaradwe koko? Ariko uracyamfuyira kuri Rudoviko koko? Cyane erega, buriya cyane akuroga ukakirwarira akadege. Humura rero, siwe. Sha, none se ubwo habaye iki? Ta chéri wanjye gakwege. Karame. Cya gihe utaha nta phone wagiye utwaye, ko phone ya papa twayibuze? Chérie, wapi, ntayo. Utabeshye? Ariko se chérie, ubu urumva nakwiba telefone ya data bukwe koko? Gakwe, ni wowe twari kumwe muri salon, ihangane. Nihangane iki se? Nyine ihangane, ntuyigurishe basi, ndaguha 30,000. Ariko chérie, phone igura 400,000, niyo ushaka kumpa 30,000 yonyine koko? Basi shyira kuri MoMo yanjye 100,000, nkwereke ukuntu tuyibona. Alo? Alo gakwe. Ye. Ariko gakwe, uvuye kuri yoro ugiye kuri ye, ninde wakubwiye ko bita gutya? Ariko mama, icy'ingenzi si uko mba nkwitabye. Oya, ibyo bigaragaza uburere buke. Jya witaba karame cyangwa perezida. OK, mpisemo karame. Gakwege mwana wanjye. Mama, karame perezida. Ngaho nyumvira, ntabwo bavuga karame na perezida rimwe, uhitamo rimwe ukoresha. Sawa mama. Sawa, aba ariryo uzajya ukoresha. Umva gakwe. Ye, nako karame. Umva, ngiye ku isoko nsange wogeje ibyombo. Ariko mama. Yego. Ubundi sinjya nivanga mu bintu bya politiki, urabizi sha, ariko mudugudu yabyaye icyana kibi pe. Sha, byo rero ni mubi pe. Ariko mama, ngiye gakwege, nimbyara umwana nzabyara umwana mwiza w'ikizungerezi koko. Eee sha, nanjye narakubyara nuko navugaga. Alo? Alo. Ariko gakwe, urabona igihe naye nguhamagara wanga kumfata. Gafatwe na RIB. Alo? Alo. Gakwege chérie, waramutse ute se? Naramutse neza Kevine wanjye. Sha, ndagukumbuye. Aha rata, si ukumbuye ubu bubogari bwanjye? Cyane. Yego rata, ndi cyiza, noneho nsigaye mbona cya daforoza shawe ukinyirebesha akana ko mu jisho. Ngwiki? Ariko gakwe, ubwo ntabwo nca inyuma? Reka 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 reka, ese buriya ugira ngo nubwo cya daforoza kiba kinyishingishwaho ubundi ntacyemera? Koko se? Umva, niyo bamuzana atsinziriye sinamwemera na kiriya gikara cye. Rwose waba wisebeje. Ariko we, nari nibagiwe, uzi ko njya mbona na Keza aza nyishingishwaho? Uzi ko nanjye ari Defonsi yacu ejo bundi kuntereta? Ubwo waramwemereye, kuko ndabizi ntabwo wamwanga n'iriya nzobe ye. Ibyo se ninde ubikubwiye? Nanjye niwe unyishinzaho kandi ntabwo namwemera. Rata ubona atari na kibi. Haha, shaga kwe, ni uko nkukunda, nawe ubundi Rudoviko ni boga ari kukurusha. Ushatse kuvuga ko umuntu utishije? Oya, erega turi kuganira, ntubyumve nabi. Uri kuganira unkomeretse ariko. Chéri, kwanza ibyo tubireke. Sawa nyine, chéri wanjye. Nyine gakwege wanjye. Karame. Ndagira ngo musabe agaserivisi. Nta kibazo, baby wanjye Kevin. Erega nta kintu nakwima, erega buriya uri queen nkaba king. Yego, king wanjye. Ntiwumva se kandi? Erega buriya nta cyabura mu bwami bwanjye. Ubundi ni icyo nkukundira gusa. Nyine nkeneye 20,000. Allô, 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 allô? Allô? Chéri, sinzi ukuntu bigenze, ndi kumva amajwi yawe atari kuza neza. Ah, sorry chéri, nagukinishaga ngo numve. Noneho ndumva ntangiye kukumva. Allô? Allô? Uba YouTube hahiye, hahiye n'izina ry'Imana. Iyo YouTube ni iyihe ngo mpite njyaho ndebe? Ngo iki? Ngo ntabwo yizi? Jya kuri YouTube wandikemo Gakwege Official. Umva, ndabyibutse koko, iyo YouTube ibaho comedy za Gakwege na Za comedy zose, za zindi ngo nsebya ngusebye, niho zibereye. Ndakubwiza ukuri, uraseka utembagara. Ngiye guhita njyaho mpite nkanda subscribe. Ukuri, genda ukanda subscribe, izina ry'Imana, uraryoherwa kabisa. Chéri, ubundi nicyo ngukundira, ariko baby wazaje nkagushyira mu maguru. Ayo ndimo se ni burende? Allô? Allô? Gakwe. Yes. Ngari kumeze neza muri iyi minsi? Erega ngiye Gakwege, buriya ndi umukire, nuko icyo mbura ari amafaranga. Reka, kuko urya ni ibintu bisanzwe, nanabikwigisha nawe ujya urya abandi bana mungana, kubera ko ngenda kuze ndakwigisha ukuntu nkurya, noneho nawe ujya urya abandi bana mungana. Biryoha bite se sha? Tugende, tugende. Ntukivuga cyane. Tugende mbikwigishe. Ntukivuga cyane. Si ubyemeye se? Ni oya humva. Gakwe, umujyanye he? Bite se? Ni urumva ngiye kumwereka mu bwiherero. None se ushatse kuvuga ko ibyo kumurya bavugaga nabyumvishe? Wabyumva kuri aho ngaho na Mbarata muko saa kujyanye aho inyuma agiye kukurongora, nyamara ajyanayo n'abandi bakobwa. Ariko nawe ibyo ngibyo njya mbikora uko ubizi, arakubeshya. Ngo ibyo ni byo wari ukuvuga unjyanyemo? Oya, arakubeshya. Ibyo Ese kurya umwana se hari ubwo ari ibyo ngibyo? Ibyo ni byo bavuga ngo byo kurya? Oya, arabeshya da, nangiye kukuyerekera ntuze hariya. Mwabaye mva nkubwire, mubwiza ni kunyumva, utazongera kumenya nawe. Turashize none byata. Wambwa usubujije kwirira icyana kugira ngo ugere, nzagenda nawe ukike. Wambwa we, pu wa ngurube we, pu wa hene we, wasubira igihe pu. Allô? Ariko Gakwe, mbere y'uko untera inda kuki utambwiye ko ufite umugore n'abana? Ariko se chéri, kwibagirwa ntibibaho koko. Allô? Allô? Ariko Gakwe, kutakimbwira ko ndi mwiza? Erega baby, ngiye Gakwege narakijwe, sinyibeshye. Allô Gakwe, ubundi ni icyo umara hano kuri TikTok? Korera umunsi inshuti zanjye zo kuri TikTok nkazisetsa koko. Reka da, ntawe uba akwitayeho. N'ikimenyimenyi, uyu nguyu umajije kureba ino videwo agiye guhita yigendera, nta like, nta comment, atagufollowinze, atanasharinze inshuti ze, kubera ko ari umwana mubi. Oya, wiyibeshyera, iyi inshuti yanjye iri kureba iyi videwo ndabizi igiye gukanda like, inacommentinge, nirangiza by'akarusho ihita ijya no kuri YouTube ishake Gakwege Official, ikore subscribe, nirangiza inasharinge, ubundi tugute ibishanga, tugukoze isoni. Ishyu, reka turebe. Nawe gereyo kuri YouTube Gakwege Official, wisekere, za videwo zose niho zisigaye zibanza zigaca. Umva, kwigira igare rwose, ngenda ndaguha deza. Nakumiro koko. Ubwo desa pe, niba ushaka kunyigisha desa, ntabwo ari make. Ariko wakubona wisize, wikubise utuna, yagira ngo ufite n'amafaranga, ariko uri gutanga ngo desa ngo Ese bakwigishe. desa ntabwo ari amafaranga, ni amabuye. Desa ntayo mafaranga, ariko Kuva mu amafaranga gitondo atava. utoraguye angahe? Birumvikana ntayo, ko desa nawe ntabwo ari amafaranga waza kuvuga ngo iri gare, no gare, iri gare nakubwiye ngewe nariguze Beijing mu Bwongereza. Urumva, iri gare ni automatique na manuel biravanze. Niyo Iri gare mpamvu nanjye nanze kubwira igitanu. Reka mbanze iri gare uritwaye ntabwo rya ni ry'umunyonzi byakunaniye. Iri gare kuryiga ni nkaho uba uri kwiga moto. Reka nyine, emera desa nawe nta kuntu tugize. Gira senkisi, uri n'umukiriya wanjye, ntacyo ndagukaturiye. Ngende umukiriya wawe, si ubwa mbere duhera. Ni n'ubwa mbere nje kwiga igare. Nyine nakubonye mbona uri keza, ndakugabanyiriza. Gira senkisa, ntacyo. Oya. Wigende. Genda rwa desa rwose, ewa, niyo nanafite. Desa niyo ugumyeho, igendere, ntabwo igare ryanjye ryigisha kuri uretse se. Arayemeye se? Reka nkubwire, baca umugani mu Kinyarwanda ngo upfa ari Waretse guca imigani se, ukavuga ibintu biri kumvikana? Waretse nkaho gucira se. Ntabwo ngenzi imigani. Ntabwo nzi imigani. Ntabwo uzi imigani? Nta faranga yanga kujya mu rindi, zana hano izo desi. Nta jana, nta wandi ijana mu rindi. Niko bavuga, hano izo desi. Ni no kuri telefone. Kuri telefone. Arenze aho ayo gukata. Ayo gukata se yiki? Ubwo njye mu njyenyine ukwishyura kuri telefone? Shaka, ni wowe pe. Nawe uzajya ahantu wishyure kuri telefone. Ayawe yo ndumva ni danger, nakurahiye. Yaje kandi. Yaje. Genda ujya kunyigisha rero. Alo? Alo? Shaka kwe, wumvise inkuba ikubise? Ahubwo nari ngize ngo irakwanuye. Ndanitse. Ese wa muganira uranitse sha? Sorry nyine, nanjye menya nari mpubutse. Urahubutse nyine, ubundi se wajya uvuga amagambo abaza? None se ubwo mbere yo kuvuga njye mbanza nyabare? Cyane. None se ubwo nzajya nyabara ntarayavuga? Umva aho ubera ikimana. Ariko nawe aho ntago wayabaze, dore utangiye kuntuka. None se ndagututse ko mvuze ibiri byo? Ushatse kuvuga ko ndi ikimara? Umva kandi, nyuma yo kuvuga utabara amagambo, unumva nabi. Ariko numvishe nabi gute? Ntuvuze ko ndi ikimara? Ariko gakwiye waje nkajya kukugurira agafanta. Sha, winjijisha, mbwira ukuntu nyise ikimara. Nyamara waza nkagutama agacupa kamwe. Aha, aho birumvikana, ndaza. Ahubwo se urangurira kamwe? Oya, nta mugabo ugura icupa rimwe. Wowe se uri umugabo? Nanjye nyine ndaza gutera ikirenge mu cy'abagabo. Ahubwo Banguka rero. Ahubwo nyabu, iyi mvura se ndayicaye ko mbona igiye kugwara? Apu, iyi mvura nayo ndayihaza. Hari iyo unywa se? Gakwegeni urwenya, icyo Kinyarwanda cyo kera, abantu bose baraseka, baranyurwa n'urwenya, bavuge tuje ubusazi, nibwo buryohe bw'ibigereranyo, abakuru n'abato banyurwa, Gakwege gikomeza kuwusetsa, iseke n'isarare, agaseke k'urwenya, Gakwege n'ibyishimo, muhumure rutwike amashusho.